Ikaze muri wa mwanya w'ikiganiro ubwo tu nyina mu ijambo ry'Imana dukora Bible study minota mikeya ziburukira wasomye cyangwa se wumvishe wa ikaze rero turacari mu Baroma kubo twabanye ubushize turacari mu Baroma igice cya 8 tugiye guhera ku 18 reka ariho tutangira tuganira ba ikaze kandi tubashe kubana muri uyu mwanya mutoya Abaroma 8:18 havuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa yuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana kuri 20 kuko ibyaremwe byose byashizwe mu bubata bw'ibitagira umumaro icakora si kubw'ubushake bwabyo ahubwo ni kubw'ubushake wabubishizemo mega mu yandi magambo ni kubw'ubushake wabishize muri ubwo bubata niyo mirongo gusa tujye kuganira hanyuma tuze gusoza kuko twavuganye namwe Pawulo yavuze ibintu bitandukanye kuyoborwa n'umwuka arizo tusorejeho iminsi yashize none uhagera ahantu kuri iki murongo wa 18 avuga ijambo ritangaje aravuga ngo abonye imibabaro ya none imibabaro isi yose irimo yashizwemo no kwangirika kw'ubuzima bwose bwinjiye mu icaha icaha cinjiye mu isi kirayangiriza yose cangirije amasisiteme yose cangirije umuntu wese cangirije n'ibyaremwe byose ibintu byose byavuye mu ntego Imana yabiremeyemo donke papa si kintu caremewe uko careme kigomba kuba kimeze kubera imbaraga zicaha cangirije umuntu kigeraho cangiriza na environema cangirije ikintu cyose ushobora kubona ngo amare kubona kwangirika kwabyo avuga ijambo rikomeye avuga ijambo ry'ibyiringiro kindi kandi bimaze kwangirika si ukwangirika gusa habaye kwangirika hinjira nk'umubabaro ku bintu byose kubera ko bitari muri eta inisiyali ibintu byose bitari mu kibanza byagomba kubamo birababaye kuba mu mwanya utaremewe kubamo kuba utagombye kuba uriwe kugira ishusho utagombye kugira ntiwagomba kurwara si ubuzima bwawe ntiwagomba kubabazwa n'icyaha si ubuzima bwawe ntiwagombaga gusonza si ubuzima bwawe ntiwagomba guhangayika kugira ngo urye si ubuzima bwawe donc ubuzima bwose turimo bwuzuye kubabara ntabwo ari ubuzima bwacu cya kabiri tituri mu bwiza twaremewe tituri mu shusho imari dushakamo icyaha cyatumaze ya shusho yacu harimo umubabaro twatewe n'icyaha hariho kwangirika ku isi kwatewe n'icyaha kandi tukiri muri iyi si yangiritse turi muri wa mubabaro Pawulo aduhumuriza atubwira gutya aravuga ngo hari ibintu nagereranyije yagize umugisha wo kubona ubwiza tuzahishurirwa yo kubona ubwiza dutegereje mu yandi magambo the future glory dutegereje turi mu bwiza none kubamenya imana turi mu bwiza ejo kubamenya imana ariko ari ubwiza dutegereje Yohana yavuze aravuga ngo uko tuzamera ntikurerekanwa ariko nitubona Kristo tuzasa nawe aravuga ngo rero mbonye ubwiza butogereranywa n'imibabaro reka nkubwire ukuri muvandimwe niba uyu munsi wumva hari ikiwabaje niba hari ikikugoye niba hari ikikuremerereye reka nkubwire ngo hari ubwiza butobasha kugereranywa n'umubabaro igituma abakristo twihanganira kubabara twihanganira ibitaryoshe twihanganira ibitugerageza twihanganira ibitago hari imbaraga z'ubwiza tubona tubona ubwiza nyuma y'umubabaro tubona ubwiza nyuma yo kugeragezwa tubona ubwiza nyuma y'intambara tubona ubwiza nyuma ya byose ibyo ucamo byose hari ubwiza there is a glory hari ubwiza dutegereje butogereranywa n'umubabaro ucamo sinzi umubabaro wawe sinzi agahinda uca urimo sinzi kugeragezwa ufite sinzi intambara ufite reka mbabwire ngo habe n'intambara zica igituma tuvuga ngo ntidukore ibyaha ni uko ubwiza dutegereje buraruta kure ngiye kugeranya ibidahuye iyo ubwiza dutegereje butuma tutabasha gutekereza ko ari cyiza twubona mu isi kuko ubwiza burenze ibindi byose dutekereza aravuze ngo rero mbonye imibabaro y'uyu munsi
mbonye ubwiza uzabona butangana n'umubabaro wa none. Pawulo umugabo wavuze ngo ndabona ubwiza burenze imibabaro, ntabwo ari umugabo wari blinded ku mibabaro ya none, cyarahumishijwe. Ni umugabo wababajwe muri iyi si, ni umugabo wahuye n'ibimugerageza, ni umugabo wakubiswe, ni umugabo wabaye rejected, wanzwe, ni umugabo wahuye n'intambara z'uburyo bwose, ni n'umugabo wagize ibishakwe. Iyo urebye mu Bakorinto havuga ngo igice cya 12 arababwira ngo mfite ibishakwe ngo nasenze Imana gatatu nyibwira ngo kinkureho, ariko irambwira ngo ubuntu bwanje burampagije. Ni umugabo wari ufite ikimubabaje nk'ikigoye, abavuga ko yari indwara, abavuga ko yari ibibazo bitandukanye, ariko igishakwe yari afite cyari kibabaje. Ni umugabo uhaye uvuga ngo mbonye ko igishakwe mfite none, kubabara none mfite, kugeragezwa none mfite, bitagereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Rero nimba umugabo wababaye avuga ngo ni ukuri umubabaro ufite none, tuwogeranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Hanyuma avuga ikintu gikomeye kuri uyu murongo ukurikira, aravuze ngo ndetse n'ibyaremwe byose, all creation, ibyaremwe byose bifite amatsiko ko biraniha, ko birataka, ko birifuza kubona ubwiza Imana isha abana bayo, muri bwa bwiza bw'abana bayo, muri bwa bwiza bw'ishusho nyakuri, muri bwa bwiza bw'ugwishuka kwacu. Ngo ibyaremwe byose bitegereje amatsiko, kuko nabyo byashyizwe mu bubata ngo bihora biniha. Urabizi ko ibyaremwe biri muri eta, biri mu kubabara, bitegereje guhishurwa kw'abana b'Imana. Hari abatekereza ko guhishurwa kw'abana b'Imana ari eta spirituel, tuzagera uburyo bw'umwuka buzakomutsaga. Ntabwo ari icyo gusa, reka mbabwize ukuri, abana b'Imana guhishurwa kwabo, abana b'Imana kuba mu shusho yabo, abana b'Imana kuba mu shusho y'umwuzuro w'ubwiza, ni ukuvuga ngo ibyaremwe byose biri under subjection, biri n'ububata, biha binihishwa no gutegereza. Kuvuga ngo se umwana w'Imana imbaraga z'icyaha zizarangira ryari? Umwana w'Imana zinjira mu shusho ye y'ubwiza ryari? Natwe turuhuke muri Yesaya 11 hazaherekana icyo ibyaremwe nabyo ngo bizaba byavuye mu mubabaro. Bakavuga ngo inyamaswa ziriya z'inkazi ngo zizabana n'umwana w'intama, donke ziriya mbwebwe ziryana, ziriya nyamaswa zicana ngo zizobana n'umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene, tizi igice ziwutwara. Umwana w'umuntu, umwana w'umuntu azabana n'inyamaswa lion, azobana n'intare, ntihagire ikigutwara. Kubera iki? Ibintu bizaba byasubiye mu buryo Imana ibishakamo, nta kibazo tuzaba gihari hagati y'inyama. Inyamaswa nayo izaba yasubiye mu buzima Imana yayigeneye, ubuzima nyabwo, nta kibazo kizaba kigihari. Ibyaremwe biri mu bubata bitegereje ko umwana w'umuntu, umwana w'Imana azahishurwa, umwana Imana yaremye azahishurwa, azaba ari mu bwiza. Ubwo bwiza dutegereje ni ubwiza buzatwibagiza imibabaro yose. Reka mbabwire muvandimwe, mu byo ucamo byose, reka kubwire ngo ibikugerageza n'intambara ufite, hari ubwiza Imana yateguye nyuma y'ibi. Ibyiringiro byacu bituma tutameze nk'abandi ni uko amaso yacu tumbira buriya bwiza, bigatuma twitwara hano neza. Mu by'ukuri igituma twihangana imibabaro ya none ni uko hari ubwiza dutegereje. Igituma twihangana ibitugerageza ni uko hari ubwiza dutegereje. Hari ibyo dutegereje birusha cyane ubwiza, birusha cyane imbaraga ibyo ducamo none. Ku bafite ibyo byiringiro, ku bizeye neza, ku bazi ko kubabara kwabo, kubabara ntikugutere guhemuka, kubabara ntikugukure mu bwiza, kubabara ntikugukure mu byizerwa, kubabara ntikugukure ku Mana, nta mpamvu zatuma utandukana n'Imana, nta mpamvu zatuma uja kure y'Imana, nta mpamvu zatuma utandukana n'ibindi kubera ibikugaragaza. Tuzareba gusoza kino gitabo, yaravuze ngo se n'igico dutandukanya n'urukundo, avuga ibintu byose bitandukanye tuzavugaho nitugera muri icyo gice. Mbabwire ngo kubabara kwa none kwe kugutandukanya n'ubwiza dutegereje. Abantu ko barahemuka, abantu ko barava mu byizerwa, ibigaragazo bya none, ibigoye bya none, ko biratandukanya abantu n'Imana yabo. Reka tubane n'Imana yacu, dukomeze dusabane nayo, twizera neza ko nyuma y'ubuzima
dufite ibyiza dutegereje dufite ibyiringiro by'ubwiza n'ubyiringiro by'ubwiza n'izo mbaraga z'abakristo nico kidutera gukomera nico kidutera kwihangana nigeze mvura n'umisioneri twabanye arantangaza umunsi yanganije umunsi mwari mu gitondo n'umubyeyi waje mu buryo bw'umwuka twagendaga tuganira mubaza ikizo tuma twihangana ari maze kunanirwa mu ivugabutumwa ngeze ahantu ndushe numva ngiye gusubira inyuma ambwira ikintu gitangaje anganirira ibyiringiro by'ubwiza anganiririra icyo twita ngo ni imyumvire y'iteka kugira ibyiringiro bya nyuma y'ubuzima kurangiza hakurya y'uyu mubiri kurangiza hakurya y'ibitugerageza gukora dufite ibyo byiringiro gukora turangiza hariya uwo munsi gutugenda tuganira yambwiye amakuru atangiye kuyanganiriza ambwira ukuntu ufatiyeho zindi zose ubwo yagerageje kuzubakaho kuba muzi n'umugabo witwa Mikel Abanyi twakoranye imyaka n'ubu tugikorana ambwira imyaka yose ngo yagerageje kureba izindi mfatiro z'ubuzima ngo asanga zose ziri decayide asanga zose zirangiritse asanga zose nta buzima asanga zose nyuma yazo zitera umubabaro asanga ibyo yatekerezaga byose nyuma yabyo ni agahinda nyuma yabyo ni umubabaro ngo ariko atekereza ikintu kimwe atekereza ngo kuinvestire mu buzima bw'iteka atekereza mu iteka ahari ubwiza ahari ibitangirika ahari ibitababara uwo munsi ngo nibwo kandi yafashe imbaraga zo kuvuga ngo iminsi isigaje ku isi yose ngiye gukora kudategereje guhemba hano ku isi kutegereje gusa kuzabona buriya bwiza buriya bwiza ntegereza hariya icyo nicyo kidutera imbaraga kindi mbabwira kidutera imbaraga mbabwiza ukuri bavandimwe kunda kubabwira inshuti yanjye umuvandimwe wadusize ritya twakoranye umurimo w'Imana namusanze ababaye umubiri w'ubabaye aryamye ariko asezera mu ijambo rikomeye nzi ko ari mu rugo bwiza asezera mu ijambo rivuga ngo uyu mubabaro ndimo hano ndagiye ndabizi ko aho ngiye kuja tuzohahurira izo mbaraga zamutera ubwo bwiza izo mbaraga zamuterega kwihangana izo mbaraga zamuterega ibyishimo ari ku gitanda nzazibuka aryamye musingizi koko kabona ibyishimo yari afite kuko yari ategereje buriya bwiza n'ibyishimo umuntu azagira aryamye ku gitanda ategereje gupfa bamubwiye ngo birarangiye akumva yuzuye umunezero akumva yuzuye ibitwenge akumva ameze neza nakunze kubaganiriza umugabo mudamu yatubwiye n'uwo mugabo twakorana atagwaniza umugabo ngo uyasezeye agiye gupfa ngo ariko asezera ari guseka ngo icyamuteraga guseka cyari kimwe ngo nuko ngo yari azi ko ahagiye ngo agiye kubona wa mwami yashatse imyaka 50 irenga ndabizi neza ko bavandimwe ibyo byiringiro ubwo bwiza buza busetsa abagiye gupfa ubwo bwiza buza bunezeza abagiye n'ibyiringiro by'ubwiza bibatera ibyo umugabo twakoranaga ngo ni Tony wasize mu minsi mezi make yashize ijambo yakundaga gusubiramo abazaribona kuri videwo zibanza twari kumwe nawe yakundaga kubwira ijambo akambwira ngo ko hari ibyo byinshi ntazi ibyo mu ijuru ko hari n'ibyo nako tutazi ngo byinshi ntitubizi ngo ariko reka tuvuge iri jambo kuko Yohana abivuze aravuga ngo ariko iconzi ni kimwe haleluya iconzi ni kimwe nubwo ntazi byinshi nubwo mbabaye nubwo ndemererewe nubwo ndwaye nubwo mfite intambara mu rugo nubwo mfite intambara z'aba nubwo mfite intambara mu miryango nubwo mfite intambara z'abantu nubwo mfite abangora nubwo afite abamvuga ariko icyo nzi ni kimwe n'uyu munsi ndafite ishusho yanjye nyakuri ariko aravuga ngo icyo nzi ni kimwe ngo nuko nimbona Yesu nzosa nawe bavandimwe ubwiza dutegereje ni uko umunsi tuzabona Yesu tuzasa nawe dutegereje gusa nawe nibwo bwiza Yesu yasabaga wa munsi arangiza muri Yohana ngo amaze kurangiza imirimo yose aravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho ariko aravuga ngo data musubize bwa bwiza nahoranye ubwo bwiza bwa Yesu nitumubona tuzasa nawe nibwo yavuga ngo subize ubwiza ubwo bwiza tuzasa nawe bavandimwe reka twihangane bitugaragaza none dutegereza neza kuko hari ubwiza dutegereje dutera kwihangana kidutera gukora ibyo dukora kidutera ibyiringiro kidutera gukomera nuko dutegereje ubwiza imibabaro ya none ntiyogereranwa imibabaro ufite none ntiyihagereranywa n'ubwiza tuzabona Yesu abamugisha.